Mbanje kukwihanganisha niba nawe mpano y'Imana Tobari yarakuriye amafaranga. Gusa aka kanya hari ibanga ngiye kukwereka utari uzi. Waba warigeze kubona mpano y'Imana afata agatabo ke aba afite cyangwa se akantu gateye nk'ikofi, akagashyiramo ibipapuro bikaza kubyara amafaranga mu kanya gato, cyangwa se agashyiramo ibibabi by'ibiti, mu kanya gato ukabona bibyaye amafaranga? Dore uko abikora. Turi kumwe n'umugabo bita Uwimana wo mu karere ka Nyagatare. Uyu Uwimana amaze imyaka irenga 10 ibi ngibi abizi neza cyane kubikora, uretse yuko atabikora kubera ko adashaka kurya abantu amafaranga yabo. Reka dukurikire impano y'Imana urebe uko abigenza. Turaza gusoreza ku Uwimana nawe urebe uko bikorwa, nawe ubimenye, ntazongere kubarya amafaranga. Njye nitwa Eric Rado. Yes, umugisha ubaho, umugisha. 1. Yes, ahangaha rero muramubona yari atangiye gufata impapuro yazicagaguye, yazigize nk'inoti uko mu 9, inoti 10 na ari 1 na kuzibara. 2. Bivuze ngo biriya bipapuro Uwo ari we wese agiye yitegereze kubikuramo hano. amafaranga angana na ziriya mpapuro nyine. Agiye gukora inoti zingana na ziriya mpapuro. Hariya murahabona igi ari kwifashisha, twakita wenda nk'imitsindo ye, igi ari kwifashisha. Hanyuma ari kwandika amafaranga 5000 kuri buri rupapuro, aribyo biraza kuza byavuyemo inoti. Yandika amafaranga 5000 kuri buri rupapuro, ubwo nyine Igitangaza. amafaranga araza yavuyemo, Igitangaza. ziriya mpapuro ziraza zavuyemo amafaranga angana nazo. Reka turebe, kariya ni agakofi ke ashyiramo amafaranga akaza yahindutse, cyangwa se Gutya nimba nta ibi byose. igitabo, nimba ari kofi. Uriya ni impano y'Imana, niko abigenza. Reka turebe. Oh. Hariya aratwereka, urabona ko nta kintu kirimo, yishyiriyemo za mpapuro ze mu gakofi ke, asizemo impapuro ze. Amaze gushyiramo impapuro ze, akoresheje rya gige, akoresheje rya gige abyiringira inyuma ya ka gakofi ke. Reka turebe. Urabona ko abumbuye ka gakofi, za mpapuro zose zahindutse amafaranga, inoti za 5. Za mpapuro zose zabaye amafaranga, inoti za 5. Abantu benshi bati: "Impano y'Imana akora amafaranga, abikora ate? Bigenda bite?" Aka kanya rero tugiye guhita dukubitana n'uwo bita Uwimana w'i Nyagatare, nawe yewe abizi neza ukuntu abikora. Yakoze agatabo ndetse agakofi nka kariya ke. Reka muze murebe Uwimana adusobanurire uko bigenda. Ni impano y'Imana Toba. Nanjye ndaje mu mpano y'Imana Toba. Dore ngizi impapuro: 1, 2, 3, 4. Ariko njye ntabwo ni impano y'Imana Toba gusa, nshatse nabawe kuko nabikweretse: 1, 2, 3, 4. Noneho ka kantu cyo kuno gukoresha, dore nta kintu kirimo. Cameraman, zamura hejuru ngo kubone. Nta kintu kirimo, nta kintu kirimo kabisa. Witegereje neza ngira ngo urabibona. Nanze nangahenge ikintu kwereke kuko nta ikintu kubonamo. Noneho nindangiza, yarangiza akakurambikiramo za mpapuro uko areba, agapfundikira ureba, nta kintu aba yashizemo nk'uko aba yabibabwiye. Witegereze neza, urabona ko nta kintu kirimo hano. Agapfundikira ureba, akagapfundikira neza ureba kabisa, nta n'ikibazo kandi kirimo. Wareba koko ukuntu agapfundikiye, kugira ngo uri kubibona ko nanjye napfundikiye, nta kintu kirimo kandi kuko nta kirimo, ariko ndibuze kukikwereka mu kanya. Niba ufite amaso yitegereza, ubwo uritegereza uko byakozwe. Niba utitegereza, no gusa ndibuze kugusobanurira. Noneho iyo arangije arapfundura akakwereka. Wibuke ko impapuro zishize hano n'ubundi ndakwereka neza, witegereza impapuro, urabona zishize, urabona ko ibintu byakomeye, amafaranga yagezemo. Hari ikindi kandi, ubu ngubu nurangiza uravuga ngo hari icyo nakweretse. Hanyuma y'ibi rero nta kindi kiba cyiyongeyeho, amafaranga ye yanjye nayashyira hariya, ubundi nkagusobanurira. Yitegereza akantu ukuntu gakozwe, yitegereze. Ubu ni ukuvuga ngo ninkwereka ahantu impapuro ziri urahita wumirwa. Impapuro ziba zasigara hano ku ruhande, ariko se uri kuzibona ziri he? Aho kugira ngo uzibone bisaba ubundi bwenge. Ndabirindura gutya nkwereke ko zasigaye hano ku ruhande. Ibi wari ubizi? Tegereza neza, ibi wari ubizi? Aka kantu ni njyewe nakikoreye ngira ngo nzabereke uburyo mwibwa. Aha ngaha ntabwo hakagombye kurebeka, kuko hano hagombye kuba hari akantu kahakingije. Nta kure nagashizeho, uretse ko mugenzi wanjye yabinsabye ngo bimwereke vuba nkabimwereka, ariko hano hakagombye kuba hafunze ku buryo utari buze kubona aha hantu. Noneho aka kantu dore uko kaba gakozwe, byitegereze. Buriya karya akoresha akaguhaye kukabirindira, wasanga ari gutya kameze. Akujijishiriza rero muri iyi système, agashyiramo hano amafaranga akaba ariyo yari arimo, noneho akayafungiramo, akongera akabirindura gutya, akabirindura hano, akahashyira impapuro, yarangiza yafunga gutya, akabirindura hano, agafungura hano, akakwereka amafaranga. Ibyo ngira ngo wayibonye. Utayibonye ni uko amafaranga yawe uraye uri bumuhe, ubwo ndayamutesheje. Ubwo icyo uzampemba ntabwo nkizi, ariko nzahembwa n'Imana yo mu ijuru. Sawa, murakoze, murakagira Imana.